Hi guys, nizeye ko mumeze neza. Nitwa Uwineza Louise, nkaba ndi umuhanzi, zimwe murazizi, harimo Wampaye Agaciro, Darling, Uranyura. Rero channel yanjye Uwineza Louise, ariko muri Uwineza ni double N, Uwi, N ebyiri nyine ugakomeza Uwineza. Imaze iminsi myinshi idakora, nta kintu gishyashya kijyaho, rero nkaba nifuje kugaruka. Nari mugiranye, nabaye umumama, nyine nari mugiye mu tuntu twinshi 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 nshaka kuza kugira ngo nzababwire, ngende mbereka nyine ese nari ndihe, nabagahe. Rero nkaba ntagarutse, ngiye kuzajya nshyiraho ibindi bihangano, indirimbo iz'Imana nyine, gospel, secular, uko umwuka azajya anshoboza, mbashyireho ibiganiro, ubuzima bwa buri munsi, mbega nyine utuntu twinshi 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 cyane. Rero ndabasaba kugira ngo mukore subscribe abatarayikora, mukore kuri comment mumbwire uko mwumva ibintu, ese murashaka ko ngaruka, bimeze bite? Like, share, mbega kugira ngo tujye tubana. Inkunga yanyu irakenewe cyane, ndabizi neza ko munkunda, mfite subscribe 640 kandi ntabwo nari nyikora, none ubu nagarutse ndagira ngo nyine ziyongere, sub ziyongere. Ndabakunda cyane, ciao ciao, nakagaruka, tuzagaruka tugiye kubabwira n'ibindi. Murakoze cyane.